abantu bose tubana banze kuza kuri kamera bwa mbere mu buzima ngiye kurya sosiso. Hello guys, Mike bakunze guteka, bakunze ba Claire Mbabazi, bantu mukunda kurya neza. Uyu munsi ngiye kubatekera imboga zoroshye, turakoresha ibintu bike byoroshye biba bitanasanzwe. Mujya mubona abantu barya sosiso bakazirya kwa kundi babaziguze cyangwa se bakatwotsa, ariko hari ukundi kuntu ushobora kuziteka ushyizemo imboga zikaryoha cyane. Njyewe personally sosiso ntabwo ari ibintu byanjye, sinzikunda pe. Zarananiye, nshobora kurya byibuze agasosiso k'inkoko, nabwo mba nabanje kugerageza. Niyo mpamvu muraza no kunyihanganira, nshobora kutaza kuza gutestinga izi mboga. We na umuvandimwe ashobora kuzitestinga, ariko njyewe sosiso yaba iz'inka, yaba iz'ingurube, yaba iz'iki, kubera ko aho harimo ibinure byinshi, njyewe irasmell, irananira. N'inyama ziseye kugira ngo nzirye maze kureza batashyizemo bya binure, niko abantu tuba duteye. Reka nkwereke ibyo tugiye gukoresha, nkwereke n'uko turi bubigenze. Ibintu byo tugiye gukoresha uyu munsi, turakoresha sosiso ebyiri, izi ni iz'inka, turakoresha nabuze iz'inkoko, turakoresha ibitunguru bibiri bitoya cyangwa kimwe kinini, turakoresha karoti, izi bindi bice bibiri ariko ufite imwe nini irahagije. Ndakoresha agapavuro k'icyatsi kamwe, igice k'uy'umuhondo n'agace gatoya k'uy'umutuku. Ibi ngibi ni optional, njye nkunda amabara menshi mu byo kurya, utayafite nta kibazo, ntabwo bizahindura test. Ndakenera na tungurusumu eshatu ndetse n'udupuwaro. Reka rero nkwereke n'ibirungo tugiye gukoresha. Ibirungo ni ibi turi bukoreshe. Ndakoresha soya sauce light, daka ntabwo ari nziza mu mboga nk'izi itizihindurira isura. Ndakoresha oyster sauce, ndakoresha black pepper, turakoresha amavuta yo gutekesha, turakoresha na cornstarch. Cornflour niyo yegeranya agasosi, kuko ntabwo nibushyiremo amazi, rero cornflour ni ingenzi cyane mu mboga. Akayiko kamwe gatoya ka cornflour dushyiremo ikiyiko kimwe kinini cya oyster sauce, no, cya soya sauce light, dushyiremo n'ikiyiko kimwe cya oyster sauce kinini. Akayiko cya gatatu cy'akayiko gatoya ka black pepper, kuko ntabwo imboga ari nyinshi. Shyiramo ibiyiko bibiri by'amazi, amazi asanzwe. Ubundi isosi turaza kuza kuyikenera nyuma, tuvange tubishyire ku ruhande tubyihorere. Sosiso rero ndakata ubuntu buto butoya gutya. Tubishyire ku ruhande. Puwavuro rero y'umuhondo ndakata agace gatoya rwose, nka kimwe cya kane cyayo kuko ni nini. Iy'umutuku nayo ndafata kimwe cya kane cyayo. Karahagije. Nkunda ibintu binini binini by'ibi junk, niyo nkunda kubivuga kubera ko nibyo biba bigaragara neza muri bene izi mboga. Ipuwavuro bikase ari binini, ibitunguru bikase ari binini. Ande puwavuro z'umuhondo nazo ndakata ibinini. Shire ku ruhande. Puwavuro z'icyatsi nazo zishyire ku ruhande. Karoti nazo zishyire ku ruhande. Shyiremo amavuta ikiyiko kimwe, kuko sosiso ziba zifite amavuta yazo n'ubundi. Ndabanza nkakaranga sosiso mbere y'ibintu byose.
muri sosiso haba harimo umunyu wayo haba harimo urusenda rwabyo nta kirungo na kimwe ndi bushyiremo no kuzikaranga gusa kugira ngo dufate irangi guys reba reba amavuta zibyaye niyo mpamvu nanga sosiso ziba zirimo ikinure cyinshi shizamo akayiko kamwe gatoya ariko ndebera amavuta zibyaye ikuntu angana oh la la ndahera kuri karoti ko nizo zikomeye ushaka wabanza ukanazitogosa ko nazitetse gutya murabizi ko nkunda imboga ziri half cooked ntago nzihisha cyane dushyiremo ibitunguru ko nashaka ko karoti zanjye zishya cyane rero niba udakunda impumuro ya sosiso nkanjye uzibuke tangawizi dushiremo tangawizi dushiremo tungurusumu dushiremo na twa dupuwaro tw'umweru two hasi ubundi biratuma ya mpumuro ya sosiso igabanuka kubera nyine impumuro y'ikinure yewe ikinure wenda uyu munsi nagerageza nkaryaho nkumva dushiremo za pavuro zose mutuku muhondo n'icyatsi rero tubikaranga indi minota ibiri kubera bisa neza shaho dushyiremo sosiso zose nako nakaripa kagera vuba udakuna sosiso zikaranze wewe udashaka kugabanya amara amavuta wanazishyiramo utabanze kugucisha ku ipanu nta kibazo nyuma y'iminota ibiri kaga sosiso agahumuro ka sosiso ndetse ikagabanutse kubera ko harimo twa tutungurusumu mashaka kubikarangana kugira ngo bigabanuke ntabwo bikiri guhumura cyane nta nkundi kinure rwose dufate ya sosi twavanze kare yose tuyishiremo ku muriro mukeya iminota itatu ine imboga ziraba zigize gute ni ukuzireka zikaba steamed gusa kugira ngo bibireho byibuze gatoya okay ubu ni ukubireka bikaba steamed rwose iminota ibiri tupfundikire upfundikira ukabyihorera bikabiraho gatoya bikamvanamo ibirungo ka gasosi kagashya ubundi tukaba turahishije shireho dupuwaro dukeya kaba turahishije rero tuzimye puwaro si ngende ndera ngo zishye nuko wow ibyo kurya byahiye birasa neza yami shireho dupuwaro guys byahiye ni ukuri birasa neza gusa ubu ngubu ntabwo ndi kumva ya mpumuro y'ibinure mbikaranga nibwo numvaga ari nyinshi abantu bose tubana banze kuza kuri kamera kandi ngo ningerageze ngo bwa mbere ngo nigeze sosiso ngo numve ukuntu imeze ndabishobora njya gushyira mu rusenda rwinshi numve
Remis mwihangane reaction ndi bugire suko bitaryoshye suko bitameze neza kujya sinyenge sasiso rwose a bwa mbere mu buzima ngiye kurya sosiso nizi nka izingurube zo nago byavamo ndi rusanda ndugushira okay kashimira imana ampa amafunguro ubundi mbone gutesting kazi karakomeye kano kazi karakomeye oh god okay kugira ngo byibuze ntumva ko ari sosiso kashireho nibindi mfite ubwoba rero ahwi ngura nabi nkihangane kwihumuriza ibyo kurya Nashobora kumira sosiso pe sinshobora kumira sosiso mumbabarire muzabiteke nimbiteka nzakoresha izi nkoko zo nazirya ariko izi oya ibiri mikinure sosiso inkumburira mikinure savapa awi narimfuye kambashimira abakunzi ba Claire Mbabazi mukomeze mukore like mukore subscribe please musangize abandi biganiriro byanjye ndabakunda cyane ciao bisou bye.